ubuzima kuri iki gicaniro. Aleluya. Umuntu wese aherereye yumva ubuzima. Amina. Duhamagaye ubuzima. Hayaya. Ubuzima bw'aba bantu mbushyize mu biganza byawe. Ndabarindisha ikiganza cy'Imana. Amina. Sengera abatwara ibinyabiziga barindwe n'ukuboko kwawe. Mbaraga z'Imana zibarinde cyane. Abatwara imodoka nini n'imodoka nto, duhagaritse impfu, duhagaritse impanuka kwa jina la Bwana. Aleluya. Ndasengera abatwara ibinyabiziga bito, abamagare, amamoto. Ndasenga nsaba uburinzi abatwara ubwato, abapilote, abatwara indege. Ndatura uburinzi. Aleluya. Ikiganza cy'Imana. Marayika ushinzwe ingendo, abane n'abashoferi. Haleluya. Asanti papa. Sengeye abafite ibirori Mana muri uku kwezi bigende neza. Sengeye Uwiteka abantu bateguye ingendo nizihinduka ingendo z'umugisha. Haleluya. Urakoze. Urakoze. Sengeye amateraniro y'ejo abuye umugisha. Kurarika kubukwawe. Jambo ryawe rizakora ibikome bitarondoreka. Sengeye abaguye babyuke, abanyantege nke babona imbaraga. Aleluya. Shimwa Nyagasani, shimwa Nyakubahwa, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Urakoze. Turagarura imitima y'abantu bahuzwe ingo zabo, tubagaruye mu ngo zabo. Tugaruye abana muri famiye bagiye kubaza mayibobo, tubagaruye muri famiye. Mana we, abafite ibikomere bibagejeje mu rwego bajya mu bitaro by'indera by'abarwayi bo mu mutwe, turagaruriza intekerezo. Abantu nibakira ubuzima. Dusengeye abahinzi nibakire kweza, aborozi zaguke, abacuruzi mbasabiye umugisha. Aleluya. Ibicuruzwa ibyo ari byo byose dushumuye umugisha mwinshi cyane, mwinshi cyane. Bacuruzi bagira umugisha, bahirwe. Ndirukana ibihombo kwa jina la Yesu. Bacuruzi bagira umugisha, abakorera abandi baguke. Turaka imishahara minini muri uyu mwaka. Abantu nibongezwe kuva ku bakozi bo mu rugo bakubi amasafuriya kugeza ku bakozi bakaze. Turaka imishahara abantu nibongezwe. Turirukana ubukene mu bantu, inzara turayikura mu bantu mu izina rya Yesu. Ubu butaka turabusengeye nibwakira umweru, ikintu cyose bahingaho cyere ndetse n'ibyimeza byere mu izina rya Yesu. Aleluya. Dusabye umugisha w'uburyo bwose. Urakoze Mana, urakoze. Turagushimiye uyu mwanya turi muri iki gicaniro cy'amaboko. Waratubwiye ngo amaboko yacu nakomere. Dusabye amaboko. Uwiteka we, dushobora gusaba amafaranga agashira, ariko iyo dusabye amaboko mu ijuru, amaboko yacu arakomera, akora ibintu biremereye. Turasabye Nyakubahwa Imana, wihesha icyubahiro. Umuntu wese mu cyiciro cye abona umugisha kubw'aya masengesho dusenze. Turagushimiye ko abari na kure bagiye kwaguka, n'umuntu wese uzaza nyuma y'iki gicaniro cya live azagira umugisha. Urakoze kuri Imana nzima, mu izina rya Data wa twese, Mwana n'Umwuka wera. Amen. Ganira kuri aya magambo y'Imana, twarangiza tugasenga. Hano wandikamo icyifuzo cyawe muri commentaire, kuko n'ubundi dukomeza gusenga. Tuvuye hano duhita dukomeza tujya kuri Zoom, aho tujya gupfukama. Umuntu wese akazamura icyifuzo cye tugasenga tukengenga Imana. Tugiye kumva iri jambo rivuga ngo Uwiteka Nyiringabo aravuga ati, amaboko yanyu nakomere. Yemwe abumva muri iyi minsi amagambo yavuzwe n'abahanuzi bari bahari ku munsi urufatiro rw'inzu y'Uwiteka Nyiringabo rwashyirwagaho ngo iyo nzu y'urusengero yubakwe. N'uwo murongo gusa. Icyama umuntu wasabye gusubiramo uyu murongo akaba hari umuntu wambwiye ati watubabariye, nubwo tuzi kugira amagambo menshi Bibiliya iguha, uyu murongo ukongera ukawusubiramo, ko twaryohewe tukongera tukawumva. Ibyifuzo byanyu ni itegeko. Uwiteka Nyiringabo aravuga ati, hano hose uzumva ijambo rivuga ngo Uwiteka Nyiringabo, ugitangira wicaze amabuno yombi uvuga uti ngiye kumva icyo Uwiteka Nyiringabo avuga. Iyo
amanutse yivuza cyangwa ari nyiringabo. Ujye umenya ko iri jambo rigiye kumanukana n'uburinzi bukomeye. Sifa kwa Bwana. Haleluya. Natangira avuga ukumva Bibiliya itangiye ivuga ngo Uwiteka nyiringabo aravuga ati abagiye kurekura ibintu bikenera ingabo. Ayaya. Abagiye kurekura ibisubizo bikenera ingabo, bikenera abarinzi, bikenera sapoti, bikenera abajepe b'abamarayika. Arabimenya ariko mu ijoro nabo bafite ingabo zifite n'amahane. Bagiramo n'abanyamahane witonde. Buriya Mikayire ku kintu cyitwa amahane araroze, ntabwo ajya amanuka imbokoboko. Utinya umugabo umanuka yibanza. Ari igihe giye mubona mu mwuka nkabona amanutse yakokinze kweri, yakokinze ari nk'akantu gato kugira ngo arekure isasu, nkabona amanutse inkota yitwaye atya. Mikayire yoherezwaho ibintu byakomeye, bisubizo by'abera byafashwe. Haba dayimoni babitsindagiye, babitsikamiye, babyicariye. Marayika ngo abadayimoni bakibona igitutu cye, bakibona aturutse hakurya, baribwiriza bakarekura ibisubizo by'abera bagashwiragira. Kandi amasaha turabashwiragije mu izina rya Yesu. Tubakubitishije imbaraga z'umusaraba. Wenda nimba ufite n'ishapure kubite dayimoni ishapure mu gahanga ukamanyure, biraterwa n'uko ubyizeye. Yewe bundi umuntu utajya upinga ibintu by'abandi. Hari ukuntu abanyamadini mupinga ibintu by'abandi, ugasanga umusiramu arapinga ibintu by'ishapure, umugaturika arapinga ibintu bya Yesu n'indimi, ugasanga uvuga indimi arapinga umusiramu ngo ni kwa jina. Ibi bintu jewe sinjya mbipinga, reka mbabwize ukuri, sinjya mbipinga kuko nimba ibi bintu umuntu yarabyizeye bikamukorera, ndajya gupinga ibintu bye byaramukoreye kubera iki? Uwishingikirije kuri Bikira Mariya arakubwira ati ejo bundi yarambonekeye, utikagira inkuru yakubonekeye ati, akakubwira ati giye yarambonekeye arambwira ngo nishyire ibiryo abarwayi kwa muganga. Jewe umuntu yavuye Tanzania Bikira Mariya amubwiye ngo genda kwa mama Lionel umugurire ibi, ahera ku gitanda cy'umwana w'umuhungu, aza kuri gaze, aza n'ibindi, azazanye igikapo cy'imyenda ngo ni Bikira Mariya umwohereje. Ubwo mumva Bikira Mariya wamuca amazi ushingiye kuki ategeka abantu bakaza bagakora. Uwo kwa Muhammad nawe ati alhamdulillah. Muhammad yambwiye ngo mfate ibisorori nka 20 njyane se hashika abantu barye. Uwo muntu uramupinga ushingiye kuki? Kwa kubwira ati giye natoye zana nubaka inze 3, iyo nasenze nkatora zana abana bajya kwiga. Ibyo bintu byanima mubipinga mubishaka wiki. Wowe kurya hangaha rero ati Imandwa nkuru y'u Rwanda ati nanjye ndasenga Ryangombe yankoreye ibi nibi, akakwereka ibintu yamukoreye, yabyizeye birakora. Undi nawe ati jewe mu izina rya Yesu, iyo ntavuze Yesu ntabwo abazimu bagenda. Nandi nawe ati ibyo bya Yesu murakabya ni Yesu, kandi bitandukaniye ku ndimi. Ugasanga abantu murenda mwicagurana. Ubundi giye mpamenya muri izo mana zose, muri izo muvuga muhamagaye hepfaho no muri izo muvuga muhamagaye Imandwa, jewe nyirabagenzi arise mpagaze ku maguru yanjye abiri, nemera Imana ya Isiraheli, ndemera Imana imwe rukombe ishobora byose, iyambukije Abisiraheli inyanja itukura, yabyaje Sara shaje, yankuye kwa Karisa namba agatimba, yambyaje abana 3 binyuze kwa muganga, ng'Imana nemera. Iyi rero nabonye ikora, iyi ngiyi ariyo yitwa Uwiteka nyiringabo. Haleluya! Iyi nyiringabo wohereza ingabo zikarwanya abagome, zikarwanya amaboko akurwanya, zikarwanya abakonikoni. Uyu Uwiteka nyiringabo niwe wavuze ngo amaboko yanyu nakomere. Iri jambo ushatse ejo wajya kwisengerera fanta bitewe n'iyo ukunda. Amaboko yanyu nakomere, aranzuye. Uwiteka nyiringabo arabyanzuye, ntihazagira umuntu uza kukuvanga yongera kubwira ibindi ngo turabona ngo mwako mu biganza. Gutese mu kwezi kwa mbere Imana yaravuze ngo amaboko yanyu nakomere. Haleluya mina. Niko mu kwezi kwa mbere Imana ivuze ngo amaboko yanyu nakomere. Mbega gutangira umwaka neza, mbega ukwezi kundyoheye. Amaboko yanyu nakomere ni Uwiteka nyiringabo avuze. Amaboko yanyu nakomere nta nyatsi zizongera kuyafata, nta mwako. Amaboko yanyu nakomere, icyo muzakora cyose kizababera cyiza. Mose Uwiteka akomeje amaboko ya Mose, arayakomeza. Mose arayazamura, ayazamuye arananirwa, kandi intsinzi iri mu maboko
Uwiteka aragenda yicira akajisho Aroni na Uri, haravuga ati kugira ngo abameleki mubatsinde mubarwanye nuko mufata amaboko ya Mose. Ngo bafata amaboko ya Mose. Urugendo rw'Abayisiraheli n'urw'umubabaro n'agahinda. Umunsi umwe bari mu rugendo, abameleki bazaba basanga baza kubarwanya. Urugendo rw'Abayisiraheli n'urw'umubabaro n'agahinda. Umunsi umwe bari mu rugendo, abameleki bazaba basanga baza kubarwanya. Mose niwe wamanikaga amaboko, Abayisiraheli bagatsinda. Ariko Mose yamanura amaboko, abameleki bagatsinda. Aroni ndetse na Uri bafataga amaboko ya Mose. Uko niko Abayisiraheli bakomeje gutsinda intambara. Yemwe bene data, Imana ishimwe cyane. Ndi kuri iri jambo rivuga ngo amaboko yanyu nakomere. Niko Imana ivuze. Aho uherereye atura ngo amaboko yanjye yakiriye gukomera. Niko ijambo rivuze ry'ubuhanuzi buruta yandi, ubuhanuzi butavangiye ni Bibiliya. Uwiteka Nyiringabo aravuze ngo amaboko yanyu nakomere, dushingiye ku majwi twumvise abahanuzi ibyo baduhanuriye, dushingiye ku byo twihanuriye, dushingiye ku byo twasomye. Uwiteka aravuze ngo amaboko yacu nakomere. Amaboko ya Mose yarakomeye, abameleki bahasiga agahanga. Natwe amaboko yacu yakiriye gukomera. Intambara yose izaguhagurukira ihasiga agatwe. Umuntu wese uzakurwanya azakuba ijosi ataragera muri metero 5. Amaboko yawe akomere mu rwego uzahagurukira umwana wabyaye, azagwa igicuri, azabyuke saa 8 umwana ageze ku ishuri. Amaboko yawe akomere mu rwego umurozi uzadiha ku rugo uzasanga acuze intembe. Amaboko yawe akomere mu rwego nushora 5 bizunguka menshi. Amaboko yawe akomere mu rwego nuhinga bizera. Amaboko yanyu nakomere. Ni ku ijambo ry'Imana ritavangiye rivuze ngo amaboko yanyu nakomere. Turagira ngo twinjire mu mwanya wo gusenga. Muri iyi minota dusigaranye tugiye kwinjira mu mwanya wo gusenga, tubwira umuntu wese ugeze hano, abantu mwese mwamaze kuhagera, abanditse ibyifuzo n'abatabyanditse, tugiye gusenga. Haleluya. Tubwira Imana ngo amaboko yacu yakiriye gukomera. Amaboko yamaze gukomera, inshuti zirizana. Amaboko yamaze gukomera, aho ushoye abakiriya baza bameze nk'abahamagawe. Amaboko nakomera, nushora mu iduka rivuyemo wahombye uzazamuka ugere kure. Uwiteka Nyiringabo aravuga ati amaboko yanyu nakomere. Yemwe abumva muri iyi minsi amagambo yavuzwe n'abahanuzi, amaboko nakomere. Tubitse muri agenda, abahanuzi baraduhanuriye. Mana, amajwi yabaye menshi, ari abadupfunyikiye, ari abatubwije ukuri, ari ubutinda, ari ubuzabanguka, ariko twumvise ijwi. Yemwe bantu mwumvise Imana ivuga amaboko yanyu nakomere. Banehemiya mwe muri kubaka, ba Tobiya na Sanibalati babari iruhande, amaboko yanyu nakomere. Ba Dawidi mwe muhanganye n'umufilisiti ufite intwaro n'igihagararo, amaboko yanyu nakomere. Haha. Ba Debora mwe mugiye guhangana na Basisera, amaboko yanyu nakomere. Turagira ngo usenge aho uherereye. Waba uri mugenda, uri mu modoka, senga. Waba wicaye, senga. Waba uri mu cyumba cyawe, usenge. Nimba uri no mu kazi, usenge. Unkurikirana wambaye kuteri, usenge mu mutima. Turagira ngo twiyegereze Imana n'abantu bayo muri iri sengesho,
tubwira Imana ngo urakoze ko haya amaboko yacu gukomera. Uwiteka we, twifuje kera gukomera, ariko umwaka n'uyu, kwezi nuko twifuje iterambere, ariko ukwezi kwa mbere urari twemereye, aho uvuze ngo amaboko yacu nakomere. Twifuje kenshi kugera ku nzozi zacu, bigenda byanga, ariko isaha yawe irageze yo kutubwira ngo amaboko yacu yakiriye gukomera. Amaboko y'abagore yakiriye gukomera, amaboko y'abagabo bateraniye aha yakiriye gukomera, amaboko y'abasore n'inkumi yakiriye gukomera. Haleluya, amaboko yacu nakomere, nikuvuze turabyakiriye. Haleluya, abantu bamaze iminsi ku mponde bameze nk'abahambiriye ku nturubiko batarengaha, hari umurongo Satani yaciye ngo aha ntibaharenga. Twakiriye gukomera, amaboko arakomeye, bakire gukomera. Haleluya, abo babwiye ngo ntibazashaka birangiye bashatse, kuko amaboko yabo arakomeye. Abo bavuze ngo bazapfa batagezeyo barahageze kubw'amaboko. Haleluya, Uwiteka Nyiringabo niko avuze ngo amaboko yacu nakomere. Yemwe bashumba namwe bapasiteri mutegereje ko babakingurira insengero, amaboko yanyu nakomere. Uwiteka Nyiringabo niko avuze. Yewe wumvise inkuru mbi ku mwana wawe, amaboko yawe nakomere, niko Imana ivuze. Akira gukomera. Haleluya, urakoze nyakubahwa Imana, turagushimiye kuri umwami w'abami, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Dukubise hasi ibirere by'abantu babi, tuzamuye icyubahiro cyawe. Haleluya, ntambara yose twarwanaga tuzamuye intsinzi, kuko turayinesheje. Munyakibi waduhigaga atsembweho burundu, tuzamuye intsinzi yawe, kuko udufasha amaboko. Tuzanesha, bose bazamenya ko tubana nawe, bazamenya ko twasenze Imana ikora, kuko udufasha amaboko. Amaboko yacu arakomeye, twakira intsinzi. Haleluya, haleluya, izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Urakoze. Sengera umuntu wese wanditse icyifuzo nutacyanditse, nuzaterana nyuma twasoje, sengera ibyifuzo bye nasubizwe nawe. Amaboko yawe amubeho cyane. Haleluya, atsinde, twatuye intsinzi. Urakoze, turagushimiye kuri Imana nyamana, izina ryawe nirihabwa icyubahiro none n'iteka ryose. Urakoze Yesu, amen. Turabashimiye abantu mwese mwari mudukurikiye, turabane